madamu yatwaye inda, yasamye inda, hanyuma inda igejeje amezi 6 n'igice, umwana arangije aza gupfira mu nda. Bene data bakunzi b'ikiganiro kuri kw'ijambo ry'Imana, twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Tubahaye ikaze kuri God is Grace TV Rwanda, televiziyo yacu nziza icaho ijambo ry'Imana. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana dusenge. Data mwiza, mu izina rya Yesu tuguhaye ikaze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Ngwino utubere umwigisha mwiza, Mwuka Wera uduhishurire ubwiru bw'ubwami bw'Imana, tubashe kumva ijambo ryawe, riduhindure ridutunganye kubw'imbabazi zawe no kubw'ubuntu bwawe, udutunganyirize kuzaraga ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, amen. Nongeye kubasuhuza nanone mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ibagirire neza. Turi kumwe nanone mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi reka dusome igitabo cyo gutegekwa kwa 2, igice cyaho cya 8, umurongo waho wa 2. Kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40, kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze, imenye ibyo mu mutima wawe, yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera. Nuko yagucishije bugufi, ikundira ko wicwa n'inzara, ikugaburira manu wari utazi na basekuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo ikumenyeshe yuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, ahubwo yuko amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka ariyo amutunga. Amen. Haleluya. Reka dusome undi murongo uri muri Yakobo igice cya 1 umurongo wa 12. Bibiliya ivuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranyije abayikunda. Bene data bakundwa, ndagira ngo mvuge kuri aya magambo mu mwanya mutoya. Ni amagambo yerekana uburyo Abisirayeli bava muri Egiputa bajya Kanani, baciye mu butayu, hanyuma Mose yihanangiriza Abisirayeli aha, arangira avuga ngo ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40, kugira ngo igucishe bugufi. Ingingo ya mbere, Imana iyicisha umuntu mu butayu ibigira ngo icya mbere imucishe bugufi, imugerageze, imenye ibyo mu mutima we. Icya kabiri, imenye ibyo mu mutima wawe, imenye ko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera. Ngo nuko yagucishije bugufi, ikundira ko wicwa n'inzara, ikugaburira manu utaruzi. Hari ibintu bimwe Imana yemera ko bitubaho, atari uko itwanze, atari uko yaduhararutswe, atari uko yaguhaze, ahubwo igira ngo icya mbere igucishe bugufi, icya kabiri imenye ibyo mu mutima wawe. Umuntu ashobora guhita yibaza akavuga ngo ese koko ntabwo Imana ibizi ibyo mu mutima w'umuntu? Imana ibibizi, ariko ntabwo iguhimbira, ntigutekerereza. Yemera kuca mu bintu bishobora gutuma wikurirayo icyari mu mutima wawe. Munsi umwe yabwiye Abrahamu, iramubwira ngo genda noneho ujye mu gihugu cy'i Moriya, ujyane Isaka ku musozi ndi bukubwire, hanyuma umutambireyo. Abrahamu afata Isaka, afata n'abagaragu be, baragenda bagaragagira ahantu abasiga. Arangije ku munsi wa 3 arambuye amaso, abona umusozi, ajyana Isaka kujya kumutambirayo. Ndihuta cyane iyo nkuru siyo shaka kuvugaho. Amugejejeho, amushyira ku gicaniro. Igihe agiye kumusogota, marayika aravuga ati, Abrahamu, udakoze umushyo kuri uwo mwana, kuko noneho menye ko wubaha Imana. Noneho menye neza ko wubaha Imana. Hari ibigeragezo duhura nabyo bitaziye kuzaduhitana, bitaziye kugira ngo dushireho, bitaziye kugira ngo tubigwemo, ahubwo biziye kugira ngo Imana imenye neza ibyo mu mutima. Abrahamu yari yaravuye muri Uri y'Abakaludaya, aragenda agera mu gihugu Imana yamubwiye, imuherayo umugisha, umva yageze nubwo abyara na Isaka.
ariko none Imana ikaba igikeneye kumenya ibyo mu mutima we. Nawe Imana iracyakeneye kumenya ibyo mu mutima wawe. Ndashaka kuvuga ngo nawe hari ibintu uhura nabyo bitaziye kukwica, bitaziye kukusenya, bitazanywe no kukurangiza, ahubwo byazanywe no kugira ngo Imana igucishe bugufi. Kimwe, icya kabiri, imenye ibyo mu mutima wawe. Imana yacu ishimwe cyane. Imana hari ibintu igenda itunyuzamo atari urwango, ahubwo ari ukugira ngo itumenye. Ubaho mvugira aha, hari ibyo nawe urimo gucamo, atari uko Imana ikwanza ahubwo igira ngo ikumenye. Ahubwo nakugira inama yo kwitonda kugira ngo uzarinde uva mu kigeragezo ariko utariho umugayo, utagaragaye imbere y'Imana nk'uwatsinzwe, ahubwo utsinde. Burya ibizamini byose abanyeshuri bahabwa ntabwo biba byaziye kugira ngo abo banyeshuri batsindwe, nta nubwo baba baha ikizami, baba bagamije kugira ngo bate ishuri. Cyokora hari igihe umunyeshuri atsindwa, agatsindwa, yakomeza gutsindwa akazaruha ishuri akarirambirwa akarivamo, kubera yuko ahora atsindwa. Ariko nanone umunyeshuri utsinda ni nawe ugera muri, tuvuge niba ari segonderi, umwaka wa 6, ukabona na leta imuhaye buruse, bakamuha no kujya kwiga no hanze, Imana ikaba yakomeza kuguha amashuri n'ayandi. Ndavuga Imana, tugarutse mu gakiza no mu butayu bwawe wumva wita ubutayu. None Imana igakomeza kuguha ikigeragezo ku kindi. Kubera iki? Ko yakubonye ko ikigeragezo kije imbere yawe kizira kugukura mu ntambwe imwe ngo kigushyire mu yindi, kiza kugukura ku rwego rumwe kugira ngo kikujyane mu rundi. Uzi ko ikigeragezo wumva ufite mu buzima bwawe, uzi ko ikigeragezo ubona kiri imbere yawe, kiriya cyaziye kugira ngo Imana igukure ku rwego ikujyane ku rundi. Buriya iyo Goliyati atahaba, Dawidi yari buzamenyekana ate muri bariya Bisirayeli? Ariko amaze kwica Goliyati amucira igihanga, abagore baramuririmba. Kiriya cyari ikiziye kugira ngo Dawidi yamamare, cyaziye kugira ngo Dawidi yongere azamuke. Buriya se Daniyeli iyo kiriya kitabaho ngo bamujugunye mu rwobo rw'intare, uratekereza agaciro yavanye mu rwobo rw'intare ariko yari asanganywe atararugeramo? Bashaduraka na Meshake na Abedenego babajugunya mu itanura ry'umuriro. Kiriya nacyo cyari kiziye kugira ngo abari bwumva amajwi bakubarara, abo ngabo batakaza agaciro, ariko abari bwumva ari amajwi y'amabubura n'ishako n'imyirongi bivuga nk'uko Nebukadinezari yabivuze, hanyuma bo bakavuga bati nta mpamvu n'imwe yatuma tugusubiza iryo jambo, Imana yacu ibasha kudukiza, ariko nayo itadukiza ntabwo twubarara. Kiriya cyari ikigeragezo kije ariko kitaje kubahitana. Wari umuriro ugaragara ko wakwica umuntu, wari umuriro ugaragara ko ari urupfu kuri bo, byagaragara ko bari bushe. Na Nebukadinezari niko yabyumvaga, yumvaga bari butwikwe mu muriro itanura bagashya, ariko uriya muriro wari uri imbere yabo ari baringa. Hari ikigeragezo kiba kiri imbere yawe ari baringa, Imana yaremeye ko kihajya, ariko ibizi ko kitazaguhitana. Ibona ari itanura ariko ritazagutwika, ibona ari umuriro ariko utazagukongora, ibona ari umuriro ariko utazagushiririza. Hari ibintu duciyemo kandi tubonye ukuboko kw'Imana, ndetse muri cyo ukabona uri kumwe na. Hari ibigeragezo nagiye ncamo ariko nakigeramo hagati nkabona ntabwo ndi kumwe na data, nubwo data nkunda, nkabona sindi kumwe na mama, nubwo na mama nkunda, abavandimwe banjye nkabona ntituri kumwe, nubwo nabo bankunda. Hari ikigeragezo nawe waba urimo none, ariko abavandimwe bawe batakigufashamo, ababyeyi bawe batakigufashamo, ariko ndajya ngo nkubwire ijambo rikomeye. Niba utaratandukanye n'Imana, niba kandi utarihakanye Imana, niba utarakiraniwe ngo umwuka w'Imana kuveho, ndajya ngo ubwenge Imana yawe muba ari muri kumwe mu itanura, Imana yawe muba muri kumwe mu rwobo rw'intare, Imana yawe iba iri kumwe nawe mu kigeragezo, yiteguye kubana nawe, kandi ntabwo uzayitangamo ahubwo izakubanzirizamo. Imana ndayikunda, ibanziriza umuntu mu kigeragezo, ibanziriza umuntu imbere, yarangiza ikamujya imbere. Yaravuze ngo nzakujya imbere hataringaniye mparinganize. Nunyura mu muriro ntabwo uzashya, nunyura mu migezi ntizagutembana. Haleluya! Ese nawe haba hari ikigeragezo wumva urimo kiri imbere yawe? Ndagira ngo mubwire ngo Imana iragira ngo igucishe bugufi. Niwemera guca bugufi uzanesha, kandi nizagutsindishiriza hamwe n'ibitugerageza. Haleluya! Imana iradutsindishiriza, Imana iratuneshereza. Uyu murongo nawe ukunze ngo kandi ujye wibuka urwo rugendo, buri uko ubitekereje wibuka
wibuke ibintu waciyemo, wibuke iby'Imana yagucishijemo, wibuke iby'Imana yakoze, wibuke imitangaza Imana yakoze. Sinzibagirwa mu buzima bwanjye, mu rugo rwanjye jye na madamu dufitanye abana, twagiye tubona ukuboko kw'Imana mu buryo butandukanye, ariko hari umwana umwe w'umukobwa, n'umwana wa gatatu mu bana banjye. Hanyuma uriya mwana w'umukobwa Imana yamuduhereyeho ubuhamya bukomeye cyane. Madamu yatwaye inda, yasamye inda, hanyuma inda igejeje amezi 6 n'igice, umwana arangije aza gupfira mu nda, arapfa. Kuko ibimenyetso by'umwana wapfuye ababyeyi bamwe bo baranabizi. Indi iragenda irakonja, umwana atagikina mu nda, umwana atacyonka, cyumweru cya mbere kicaho, twumva tugize ikibazo, icya kabiri gicaho, twumva birakomeye. Noneho hanyuma madamu ajya kwa muganga baramubwira bati vuba tuguhereze transfer, tukohereze ku bitaro bikuru. Hanyuma barangije aho tutuye bamwohereza ku bitaro bya Nyagatare, bamubwira ngo agende. Transfer bayimuhaye, nkaba nari ndi mu butayu bukakaye cyane, nari ndi mu bihe bigoye cyane, yewe nta n'amafaranga nari mfite uretse na mituweli ko muri iki gihe iri, ariko icyo gihe bwo nta nubwo yabaga iriho, ntabwo mituweli yari iriho icyo gihe. Noneho no kugira ngo nzabone amafaranga ari bujye kumuvuza, numvaga ari ibintu binsumbye cyane, nkahindukirana Imana yanjye nkatangira kuyitakira. Noneho umuganga wundi wamukurikiranaga arangije aramubwira ati ndakubwiza ukuri, ibi ngibi wibikinisha, haguruka muri iki gihe nta muntu ujya uhitanwa n'inda. Niba umwana mo imbere yapfuye, dore n'ibimenyetso byatangiye kugaragara. Ubwo ababyeyi bo barimo barabyumva, hari ibindi bimenyetso yatangiye kubona, hanyuma akabibona bikamubwira ko ikiri mu nda atari kizima. Noneho kubera icyo utagenda ngo bagutere, niba ari teobare cyangwa ibise, bagutera ibise hanyuma bakivukishe cyangwa se banakubage, ariko bamukuremo hato udapfa upanye n'umwana, cyangwa se ngo umwana apfire mu nda nawe bizakuviremo urupfu. Yabingezaho yabimbwira, nkamugana reka dusenge, reka dukomeze dusenge. Naho Imana yafashe umutima wanjye, Imana impa gukomera, ifite irindi somo ishaka kutwigisha ntitwabimenya. Hanyuma turasenga, tugakomeza dusenga, ariko tukajya tubona nta gihinduka. Ariko ngiye nawe ushobora kuba urimo gusenga ukajya ubona nta gihinduka, ukajya ubona yenda nka Imana itakumva. Ndakubwiza ukuri, Imana yumvishe gusenga kwawe. Tegereza umunsi umwe izakugenderera wumirwe, urebe ukuboko kw'Imana nawe utangare nk'abandi. Hanyuma muri iyo minsi dukomeje iwabo, nyirarume wa madamu wanjye, bavindimwe n'amabukwe, niba wumva ikinyarwanda reka mvugira aho ngaho, ba nyirarume bari umwe w'umuganga mukuru mu bitaro, yari umuganga mu bitaro bya Ruhengeri, mu baganga bakuru. Noneho aza kugeraho, noneho amenye iyo nkuru, atumaho aramubwira ngo bamushakire itike ngo bamujyane, hanyuma ngo nagerayo ngo ibindi byose babimurekere. Mu yandi magambo, ibyo kwa muganga byose n'amafaranga n'ibindi. Numvaga ngiye guseba kwa badata bukwe, numvaga noneho bigezaho bikomeye, kandi simfite amafaranga ari bubyikemurire. Nkajya ndirira Imana gusa, nkajya nsenga, nkinginga Imana niherereye, nkagira ibyo mbwira Imana madamu atumva, nkagira n'ibyo nza kuvuga madamu yumva, ariko nakwiherera nkumva mfite ibyo nabwira Imana. Nta mafaranga, ubukene ari ubukene muri ibyo bihe bigoye cyane, ariko nanone tukumva dufite kwizera kundi ko Imana yo yaducira inzira. Imana igira inzira nyinshi, ntabwo nari izi inzira Imana yaca, ariko ijoro rimwe, haleluya, ijoro rimwe umwana amaze ukwezi n'igice mu nda, kandi yarapfuye. Kubera ko yari mu nda ntitwabirebaga, ariko yari yaratangiye kubora. Amaze yaratangiye kubora, ibyo yenda ndaza kubikubwiraho mu kanya uko byagenze. Noneho ba nyirarume bakomeje kumuhamagaza, hanyuma nanjye nkomeje gusenga. Bwa nyuma bazana transfer ya nyuma. Ubundi biterwa n'ukuntu umuntu yizera. Sinkubwira ngo nawe transfer uzayijugunye, cyangwa se sinkubwira ngo transfer uzayigeze ukundi, ahubwo biterwa n'uko wizeye uwo munsi nawe, bitewe n'uko ubyumva. Icyo nkubwira n'ibyo ngewe nakoze. Madama azana transfer, nari mvuye mu murimo ndushye cyane, arangije arayimereza, ayimerera ati dore none icyo bampaye.
ni nayo yari yabaye iya nyuma. Ndayifata ndayireba, nyigira gutya, ndangije nyijugunya hirya y'igitanda. Ndangije ndamubwira nti negurira icyo gufungura. Arangije arantegurira ifunguro bisanzwe. Hanyuma mu yandi masaha dukomeza tugumya aho nanone, kuko naramubwiye narayifashe nyinaga inyuma y'igitanda, nari ndamubwira ngo igeze iyo yajyaga. Icyo kinyarwanda nakoresheje. Hari ibihe bitubamo ducamo umuntu akajya agera akumva n'ubwenge ngo bwavuyeho bitewe n'ubutayu bwa kakayi. Hari ukuntu ibihe bigukomerana bikagukanda, wajya kumva ukumva nawe ugeze ahantu birakuyobeye. Ariko ijoro rimwe hari saa 9 tubyutse gusenga bisanzwe by'isaha y'abarokore. Turangije turasenga, ndasenga ngeze aho murambikaho ibiganza. Ndambitse ibiganza kuri madamu, mbirambika ku nda ye gutya, ndasenga mpamagara Imana, ndasenga. Ngiye kumva numva ariko ijuru ririmo rirankingukira, ngiye kumva numva hari ubuntu bw'Imana buza, ngiye kumva hari imbaraga z'Imana ziza. Hanyuma ngeze ahantu ntangira kumva ukuntu Yesu yagiye i Betaniya, ndimo gusenga nuzuye ubuntu bw'Imana. Ndavuga ngo utungutse i Betaniya uragenda urababwira ngo bakwereka aho Lazaro ari, barakubwira ngo bamushyize mu gituro. Urangije ujyayo barakwereka aho igituro kiri, urangije uravuga ngo nimukure igitare. Nari ndimo nsenga ngeze kuri ayo magambo, maze kutondagura uko Yesu yahageze nuko yahagaze imbere y'igituro. Ndangije ndavuga ngo uravuga ngo bakure igitare, nanjye ndategeka igitare cyari cyaratwikiriye kandi cyari cyarafashe inda ngo kiveho. Igihe ndimo gusenga ngiye kumva numva mu nda haranyeganyeje, numva umwana mu nda aribirinduye arinyeganyeza. Madamu arabyumva, nanjye ndabyumva, turikanga. Ariko ako kanya hamanuka imbaraga nyinshi cyane, narasenze burinda butandukana, nuzuye umwuka wera. Hanyuma dushoje gusenga dushima Imana. Ndamwana ariko igihe nasengaga hari ikintu numvishe mu nda inyeganyega. Nawe warambwira ati nanjye niko nabyumvishe. Turangije turituriza. Nyuma y'iminsi 2 yonyine tugiye kumva twumva inda irimo ironka neza, irimo irakina neza, yasubiranye ubuzima. Ikindi twumva inda yongeye gushyuha, kubera ko inda ubundi iyo umwana yapfiriye mu nda, inda iragenda igakonja burundu, ku buryo najyaga ndyama hagati yanjye nawe tugashyiramo ikiringiti kugira ngo ubwo bukonje butangeraho. Abantu bakuru bo barimo barabyumva. Noneho umwana tugiye kumva twumva inda yongeye gushyuha, tugiye kumva twumva umwana mu nda yongeye gukina. Turavuga tuti Imana yarabikoze. Ariko kwa muganga bakaba madamu barahamwirukanye, baramubwira bati uyu mugore ntazongeye kugaruka hano. Babwira abandi baganga bakabwira uyu mudamu twamuha transfer ya mbere, twamuha transfer ya kabiri, none azabakoraho. Ubu koko nagaruka hano ukamwakira hakagira ikintu kiri bube uzabyirenge. Noneho babwiranye iyo nkuru twumva barahaduciye mu yandi magambo. Kubera iki? Barasa nkaho batubwira ntitwumve, nyamara si ukutumva, ahubwo hari igihe biba ari ibihe kandi ikintu cyaziye kugira ngo kizagira umumaro mu kindi gihe kandi kizaba ubuhamya bw'igihe runaka. Yesu wacu ashimwe cyane. Hanyuma tugiye kumva twumva umwana mu nda yongeye gukina, twumva umwana yongeye kuba muzima. Turicecekera, turinumira n'abaganga ari twasubiye kubibabwira. Turatuza, ukwezi kose kurahita. Igihe noneho turimo gusenga ngiye kumva numva Imana irambwiye, nari ndi mu masengesho, irambwira ngo uwo mwana navuka ngo uzamwite Kunesha. Ndangije mbaza Imana, ndayibaze se Kunesha ni izina ry'abakobwa ko numva uri mu nda ari umukobwa? Imana iranyobora niyagize ibindi bintu imbwira byinshi. Hanyuma igihe cyo ukwezi kumwe n'igice kushize, ngira ngo aho twakabaye dutekereza ngo y'amezi 9 twebwe yakabaye azuka ahita nagira ate, ahita navuka, kuko amezi 9 yarageze. Tubona iminsi irarenze, tubona amezi 10 arageze. Noneho dutangira kugira ubwoba. Imana irangije tubwira ngo igihe cyo kuvuka nikigera azababwira. Turatuza, tugubwa neza, turatekana. Ukwezi n'igice kurengaho, hanyuma haciyeho iminsi mike Imana yatubwira ngo noneho mwitegure, igihe cyo kuvuka k'umwana kirageze. Ibyo byabayeho. Hanyuma tugiye twumva noneho madamu aramamagana, ndi kuri torero, arambwira ati ngwino meze nabi ngiye kwa muganga. Arahaguruka aragenda ajya kwa muganga. Abaganga bamubonye batangira bamuga bati wa mudamu we twakubwiye ngo iki? Naho Imana yaje igiye gukora ibintu mu buryo automatique. Ibise byiza byihuta igise ku kindi, abumva urwo mvuga. Hanyuma ko kanya igihe muganga kirimo kumubwira ibyo ngibyo ajya kumutonganya, madamu ambwira ati wamfashije. Undi ati se ngufashe iki? Undi ati wamfatiye umwana.
muri ako kanya umuganga agiye kubona madamu ahise abyara umwana ako kanya. Ntabwo byabaye ibintu bitinda, baramufasha ako kanya babona umwana. Akanya kakabaye ko kujya kumutonganya ntabwo Imana yakabahaye, ako kumusubirishamo ibyo bamubwiye ntabwo Imana yigeze ikaba. Umwana baravutse, Imana ikaba yari yaratubwiye, iratubwira iti navuka azavuka ariho ibimenyetso. Noneho kuko twumvaga tutazabwira abantu yuko uwo mwana yapfuye mu nda, noneho ngo babyemere, Imana yatubwiye iti navuka azaba ariho ikimenyetso. Hanyuma umwana avutse, avuka yirabura cyane nk'uko uzi ikintu kirabura, nk'uko wabona imbyiro z'isafuriya cyangwa se ikintu cyose basize irangi ry'umukara. Noneho twitegereje dusanga ku nda ye ariho hari hasigaye agakomere, hariho n'igishishwa. Naho Imana imaze kumuzura yongereyeho amezi yamaze yarapfuye yaraboze, none itangira kongera kumusana, itangira kumuripeyaringa, irongera iramusana, itangira kumwomora. Twitegereje dusanga yari yaraboze umubiri we wose, harasigaye utu dukonjo tw'intoki n'uturenge n'umutwe byonyine, ikindi gice cyose cyari cyaraboze. Ariko Imana imaze kumuzura itangira kongera kumurema, itongera kongera kumurema. Muri ibyo bihe byari bidukakariye, Imana iragenda iduhereza ubuhamya, iduhaye ubuhamya, iratubwira ngo umwana tuzamwite kunesha. Kubera kwa kuntu navuganye n'Imana nababwiye, umwana amaze kuvuka ntabwo namwise kunesha, namwise Ingabire Debora. Byandenzeho kuko numvaga agiye wari umukobwa, mwise Ingabire Debora. Haciyeho igihe niwe waje kugarura iryo zina nanone atangiye kwiga. Abarimu bamubaza bati witwa ndakavuga ngo nitwa Kunesha Debora. Nanjye ngiye kumva numva ko kari kuba mugani nihanira Imana bundi bucyane bwa Imana mbabarira ndatsinzwa ahangaha. Umwana bari ugarura rya zina. Uretse n'ibyo ngibyo, igihe twari turi muri ubwo buzima, madamu arebye akana akabona ubundi umwana w'uruhinja atera imbabazi, asa neza. Uzi kuntu aba asa umwana ari nk'umubiri w'inzobe, reka mbyite gutyo, none umwana agatera imbabazi. Akana kacu nta mbabazi kari gateye, kubera ukuntu kiraburaga n'ukuntu kari bya bikomere byose, ibyo nakwita ibikomere bimeze nk'ubushe bw'uruhu rwirabura, igihu kimeze ukuntu cyagendaga gishishukaho. Kiriya gihu cyatumaga madamu yumva umwana we kumwereka abandi bantu bimugoye, aramufure bakajya mufunika neza cyane. Ndibuka ijoro rimwe madamu aryamye, Imana irangije iramubwira ngo ubwo buhamya bw'uwo mwana nibugenda bukagera kure, ko yari yibajije icyatumye Imana ivugana nawe. Yari yibajije aravuga ngo nk'uyu mwana usa gutya, ubu koko uyu mubiri nzawukwiza, gusa uru ruhu. None Imana iramubwira ngo ubuhamya bwe nibugenda bukagera kure, ngo n'ibyo bikovu byose nzabikuraho. Madamu mu gitondo bwakeye noneho buri muntu wese uje akajya yambura umwana akamwereka ati dore yari yaraboze, dore uko byari byaragenze, dore uko byari bimeze, dore uko akamuha ubuhamya. Uko ubuhamya bwagendaga bugenda, bya bintu byose bigenda bishiraho, inkovu zose zigeraze. Umuntu atabikubwiye nta nubwo wabibona. Ubu ni ukukubwira gusa, nta hantu namwe wabona za nkovu. Imana yamaze kuzikuraho zose, n'umwana nk'abana. Ariko icyo nashaka kuvuga ngiki, nashaka kuvuga ngo iyo turi mu rugendo rw'agakiza, iyo tumaze gutangira agakiza, hari igihe duca mu bintu bitugoye, hari igihe duca mu bintu bituruhije. Nyamara Imana iba ifite umugambi. Icyambere mu ubutayu ni ishuri, hari ibintu twigiramo tukabona ukuboko kw'Imana. Abantu benshi bafite ubuhamya bushaje, ariko Imana iracyakora. Bibiliya ivuga ngo Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari. Bibiliya iravuga ngo Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari. Mu yandi magambo, uko yakizaga n'uyu munsi niko akiza. Uko yirukanaga abadayimoni n'uyu munsi niko yirukanaga abadayimoni. Uko yakizaga indwara n'uyu munsi niko akiza indwara. Uko yakoraga ibitangaza n'uyu munsi niko akora ibitangaza. Ahubwo biterwa n'uko wowe umwizeye. Iyo ubifashe nk'aho atabishoboye, kuri wowe ntabwo abishobora, ariko ku bandi babizera yuko Yesu ashoboye, Yesu arashoboye, Yesu aracyakora. Yesu yaramuzuye arangije angarurira umwana. Satani yashakaga ngo umwana wacu tumuhombe, umwana wacu
apfe, ariko Yesu ntabwo yigeze abyemera. Yesu aduha ubuhamya hejuru y'ubuhamya yari yarampaye, yari yaranyijije n'abahayeho ubuhamya bwanjye, ariko Yesu anyongera ubundi buhamya. Reka nkubwire nshuti yanjye, waba hari ubuhamya wari ufite ubwo Yesu yaguhaye ubwo wakizwaga, ariko Yesu yiteguye kukongera ubundi buhamya mu rugendo rw'agakiza kawe. Urugendo rw'agakiza rwitwa urugendo rw'ibitangaza. Kuva Imana ikuye Abisirayeli muri Egiputa, muzi ibitangaza bikomeye inkoni yakubitishije Egiputa ya bya byago 10, ariko bambutse inyanja itukura ari igitangaza. Ku gitare nanone Imana ikora igitangaza. Bageze ku mazi y'Imana ikora igitangaza. Amazi yaruraga araryoha. Inzoka zuma ikora igitangaza. Imana yacu yatwinjije mu rugendo rw'ibitangaza. Icyo usabwa ni ukugendana n'Imana ukazarinda usoza uru rugendo. Umunsi watandukanye nawe ikiri imbere ntabwo uzakirenga, ariko ukeneye kugendana n'Imana mu rugendo rwawe, intambwe ku yindi, igitangaza ku kindi. Ni urugendo rw'ibitangaza. Ntabwo ibyo Imana yagukoreye bihagije. Ubwo ukiriho, ubwo ugihumeka, n'imbere nanone haracyari ibitangaza. Uzagera kuri Yeriko ukenera ukuboko kw'Imana, wagera ku nyanja itukura wabonye ukuboko kw'Imana, ariko niyo ugeze kuri Yeriko uba ugikeneye ukuboko kw'Imana. Hari ibitangaza Imana yagukoreye utangira urugendo, hari ibyo gukorera none, hari n'icyo ubona nanone cyagukomereye nk'ikigeragezo kikuri imbere. Icyo nicyo yiteguye gukora none, mbiguha ubuhamya bw'iminsi yawe iri imbere, kugira ngo ikwambike imbaraga nanone. Imana yacu ni nzima, Imana yacu iracyakora, Imana yacu iracyakiza. Bibiliya ngo namwe yarabazuye. Ntabwo yazuye jyewe jyenyine, ntabwo yazuye Debora wenyine, ntabwo yazuye kunesha wenyine, ahubwo namwe yarabazuye. Mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha, ubuntu nibwo bwadukijije. Imana idukura nanone mu byaha, igituzura muri buriya buryo bwo kugukura mu byaha. Kuko iyo umuntu ari mu cyaha Imana imubona nk'umuntu uri mu rupfu. Hanyuma nanone hari ibintu by'indwara, bizi indwara igafata umuntu akageraho yumva nawe yumva urupfu arwumva. Wararwaye indwara bakakubwira ngo ntabwo ikira, ariko ndavuga ngo nta ndwara idakira. Aho abantu badafite ibyiringiro, Imana y'ibigishobora gukora. Nubwo waba warushizemo ibyiringiro, ndakubwira ngo yazuye Debora yakuzura, yazuye kunesha yakuzura, yazuye uriya mwana wanjye ikamunsubiza. Niyo igizura ibyanjye byose, ni nayo yazura ibyawe. Nawe ibyawe Yesu yabizura, nawe ibyawe Yesu yabigarura mu murongo. Nawe ibyawe wari utagifite ibyiringiro, ubona nkaho ibyiringiro bishize, ndagira ngo nkubwire ngo iyo Yesu ahari, ibyiringiro ntibikwiriye gushira. Iyo Yesu ahari, ibyiringiro ntibikwiriye kugushiramo. Yakongera agakora ikintu gishya, yakongera agakora ikintu gishya, yakongera akazura ibyawe nk'uko yazuye umwana wanjye, yakongera akazura ibihe byawe. Hari igihe umuntu ibihe bye biba byarapfuye, akumva neza n'ububyutse bwaramushizemo, akumva mu gakiza yararangiye, ariko Yesu yakongera akazura ibihe byawe, yakongera akazura ibyiringiro byawe, yakongera akazura gusenga kwawe kwari kwarapfuye. Ibyawe byose ndagira ngo tubizamure imbere y'Umwami wacu, hanyuma nanone abari ubizura. Bibiliya ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Ushobora kuba wari uri mu bintu byakugeragezaga, hari ikigeragezo cyari kimaze iminsi imbere yawe, ariko hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Nawe urahirwa niwihanganira icyo kikugerageza. Ndakubwiza ukuri, numara kwemerwa uzahabwa ikamba, numara kwemerwa uzazamurwa mu yindi ntera. Ntabwo ikizami kiza ngo dutsindwe, kiza ngo dutsinde. Abari mu wa mbere bajye mu wa kabiri, abari mu wa kabiri bajye mu wa gatatu, abari mu wa kane bajye mu wa gatanu, abari muri primaire bajye muri segonderi. Niba hari ibizami biri imbere yawe, niba hari ibigeragezo biri imbere yawe, byaziye kugira ngo bigukure mu cyiciro bikujyane mu kindi. Imana yagenda kuzamure. Niba witeguye kuzamurwa n'Imana, itegure gutsinda. Dore uko Bibiliya ivuga, iraba ngo ugamburura amakuba gukomera kwe kuba kubaye ubusa. Nawe nugamburura mu bigeragezo, nugamburura mu ntambara, nugamburura mu bibazo, nugamburura gukomera kwawe kuzaba ubusa. Ariko ba Shadraka na Meshaki na Abednego banze kugamburura, baravuga ngo Imana yacu ibasha kudukiza. Ariko naho itadukiza, Nebukadinezari, naho Imana itadukiza, ndagira ngo nawe ubwire Satani, naho Imana itagukiza izakomeza kuba Imana, nta nubwo uzubamira Satani.
satani nta nubwo uzava mu gakiza, naho Imana itagukiza, ariko icyo nkundira Imana yacu ntabwo ikureka gutyo gusa, ahubwo iraza ikagukiza, ahubwo iraza ikakubohora. No mu itanura ry'umuriro muba muri kumwe, no mu rwobo rw'intare muba muri kumwe. Haleluya! No mu kigeragezo cyawe muba muri kumwe. Iyi Mana ndayikunda, niyo yonyine yagusanga aho abandi batagusanga. Petero bamufunze ari muri gereza, marayika musangamo. Paulo na Sila, Imana irabagenderera muri gereza. Nta hantu Imana itagukura, nta hantu Imana itagusanga. Akazitiro kose abadayimoni bagushizemo, mu izina rya Yesu ndagira ngo Imana ikagukuremo. Uruzitiro rwose satani yagushizemo, mu izina rya Yesu ndagira ngo Imana irugukuremo. Indwara yose satani yagushizemo, ndasenze mu izina rya Yesu ngo Imana igukureyo. Ikinogo cyose satani yagutabyemo, mu izina rya Yesu ndavuga ngo Imana igukureyo. Imbaraga z'Imana zikumanukire, imbaraga z'Imana zigukureyo. Sinzi ikigeragezo wari urimo, reka umanukirwe n'imbaraga ziguhe kunesha, kandi Imana izagukuremo amahoro, nta n'imyotsi ikunukaho, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndagira ngo Imana yamuzuye ikuzure, ndagira ngo Imana yazuye ibyanjye izure ibyawe, ndagira ngo Imana yaduhaye ubuhamya nawe iguha ubuhamya. Imana yaguha ubundi buhamya, Imana yakwambika izindi mbaraga, Imana yaguhindura. Haleluya! Yesu watashimwe cyane. Imana yo mu ijuru ibagirire neza, Imana yo mu ijuru ibaha imbaraga zo kunesha. Ariko ndagira ngo Imana nkubwire ngo igucisha mu butayigira ngo igucishe bugufi, irakugerageza igira ngo igucishe bugufi, imenye ibyo mu mutima wawe. Ariko ntabwo Imana ikwanga, ntabwo igambiriye kugira ngo ugwe mu butayu, ugwe mu kigeragezo. Ntabwo icyo kigeragezo ari cyo kwica. Ndibuka Yesu yaravuze ngo iyo ndwara si yo kumwica, ngo ahubwo yari yo gutuma izina ry'Imana rihimbazwa. Mureke intambara duhura nazo zizaba izo gutuma izina ry'Imana rihimbazwa. Icyo gihe twarimo bigoye jye na madamu, ibyo nababwiraga. Ariko uyu munsi ubuhamya dufite butuma izina ry'Imana rihimbazwa. Ushobora kubona hari ikintu gikomeye imbere yawe, ariko bizatuma izina ry'Imana rihimbazwa. Ibyo unyuramo bizaba ibyo guhimbaza Imana mu gihe kiri imbere, kuko uzaba witwaye neza ukanesha, ugatsinda ukabona ubuhamya. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Munyemerere dusoreze aho ngaho, naho ubutareka dusenge. Data mwiza, mu izina rya Yesu nkuhaye icyubahiro, ndagushimiye we wazuye umwana wanjye nyuma y'ukwezi kose n'igice mu nda, yarapfuye kandi yaraboze. Data wera wa Isirayeli, niwe wamushubije ubuzima, niwe wamushubije imbaraga, niwe wamushubije kubaho, niwe wamwongereye iminsi yo kubaho, ni nawe wamuduhaye ngo tumubone. Mu izina rya Yesu turagushimiye yuko Yesu Kristo uko wari uri kera, uko tubisoma muri Bibiliya, n'uyu munsi ni kuri kandi ni kuzahora iteka ryose. Uko wakizaga n'uyu munsi ni kukiza, kuwabohoraga n'uyu munsi ni kubohora. Niyo mpamvu ndi imbere yawe Mana yanjye ngo nguzamurire imitima y'abantu bari baneze amatwi, abumvaga iri jambo Mwami. Reka nabo bakorweho, reka ibyabo bikorweho, reka urubyaro rwabo rukorweho, reka ubutunzi bwabo bukorweho. Maze Mwami mwiza ubagenderere mu mbuto zo mu nda yabo, bongere kubona ibyiringiro bishya. Abana babo Mwami bagirirwa neza, imbuto zo mu nda yabo zihabwa umugisha, ndetse Mwami wanjye ubutunzi bwabo nabwo bwongere gukorwaho. Inzira yabo Mwami mwiza iharurwe nawe, ubagororere inzira, ubatunganyirize inzira, ubiyereke muri uru urugendo watangije Mwami. Buri muntu akubone mu kigeragezo cye, buri muntu akubone mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mu ntambara buri muntu akubone, niba gutakira Mwami bakubone. Waranyiyeretse, nicyo kizatuma ngukorera. Waranyiyeretse, narakubonye Mwami, ineza yawe narayibonye ababisha bangose. Niyo mpamvu nsengera buri muntu wese wari uneze amatwi ngo nawe abone ineza yawe mu bihe bigoye, abone ineza yawe ababisha bamugose, abone ineza yawe mu bigerageza arimo, abone ineza yawe. Mwami umugirire neza, reka icyubahiro gikomeze kuba icyawe mu izina rya Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana. Amen. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, naho ubutaha. Murakoze.